Nanjye yazinze. Wamushyira muri Cyari kubitunga gitifu w'akagari. Wamushyira muri vuba akajya ayikora. Kumubaza niba atari umuntu. Ari kwiyubaka. Nzagira ukuntu yiyubaka. Uriya ni gitifu uje kumuganiriza. Yazinze. Mzunguzayi ku kagari. Gitifu ati bimeze gushyira mu mashyi. Uriya undi nawe afite agaseke, noneho ngo nkaba mbona. Umuzunguzayi ku kagari sha ha! Arizanye. Umuzunguzayi ku kagari. Umuzunguzayi ku kagari. Ubundi aha baragowe. Aye. None se ubu Biraza kugora. Nijoro bazatuza kubikora azatwizane. Bagushyire muri VUP. Ibyo nakubwira ni ukuvuga ngo ibi ngibi ntabwo ushobora kubikora uri n'umwe, ntabwo bibaho. Wese koko umuntu aza kuzunguza ku kagari. Abanyerondo barahari. Kugira ngo hari uwamufata. Igitifu biramuyoboye niba ari igitifu niba ari iki. Yego. Reba ukuntu ariko atunga abayobozi intoki. Oya, ngo mbwira icyivugo cy'umujyi wa Kigali. Ushyiremo n'abamasayi bawe, dore n'abamasayi baturutse hirya hariya. Umusirikare yarabafashe. Ukuntu bamwaza ariko. Ariko se mana aramenya abigurisha ati ngiri ikibazo. Noneho ahuye n'abamasayi nabo baje ku kagari. Nubwo baranamuzi. Nazo buriya bintu amenya igiciro arangiza. Ni ukuvuga ngo abamasayi nakuri uwo mugongo wawe ntabwo yakwemera akazi kugura iyo umuwaje araguhakanira. Ni ukuvuga ngo uwo ashobora kuza akakureba akaba ari we ukwisabira kuba yaguye serivisi mugatangira kuvuga. Wabonye karite ya papi ni iyi ngiyi. Ni iyi ngiyi ibarizwa. Iyi ni inkuru ubundi, ariko uyu ntabwo yaducitse icyo kidasaza. Iyi ntabwo Cyangwa tubibike. Iyi nta n'ubwo isaza, iyi ni feature story. Iyi ni feature story. Abasha abo bazi ibyo bacangamo bituma Ndumva yaririmba ibyo abonye. Ariko uri kumwaza gitifu, gitifu buriya yamanjira adataha ndakoma. Nese oya yacuruza akayabona. Izi ni imbaraga za manyinya. Ni kuri WhatsApp. Aya. Ndebe ko yibuka kuva mu nzira y'imodoka. Aravamo. Yaba yanyweye Uranizamura. izamura ituru. Ni icyuma. None aragiye ariko. Ntabwo agenda. None se ubundi tuvugishe ukuri abayobozi ubu nta kintu baba mukuru wese bakaba bagira icyo bakoraho. Bamufashe. Nk'ibikorwa ari gukora, oya, n'ibyo ari gukora ni icyaha, gusindira mu ruhame. Ari gusindira mu ruhame, icyo ni icyaha ku kagari bamwihoreye. Ni icyaha. Dore imodoka iraza ahubwo iragitwara. Iyo yaze ni Niba ije hano baramushyira, dore ubundi iranaza. ubu bakaba bamushyira. Iraje, abanyarwanda kirabyumvise aho iki baranagifata. Wowe yasindiye mu ruhame. Yasindiye mu ruhame. Icya kabiri. Oya, gusinda. Imodoka irahagaze se. Komeza komeza ujye gufata umuntu. Imodoka yari yishe. Baranamufata. Ngaho yari ahagaze cyangwa niyo imuzanye. Basanga banamuhamagaye. Turebe ko imufata. Yayihunze, yayikwibye. Kimubenge urimo yahunze. Arayizengurutse, arayizengurutse. Kiza ubwenge. Yayikwebye umurezi. Uzi ko ayikwebye, nta nubwo yajya mu nzira imodoka yagiye, bahise yigarukira. Ahise ahindura deviya. Reba. Ahise adeviya icyerekezo. Ahise ahindura inzira, si nguyu. Reba, asuye anyweye ibiki mu Yongeyemo umuvuduko, ariko uko yagendaga. Yongereye umuvuduko, nta nubwo ari butinzemo noneho. Ubu no kwihisha ashobora kubikora. Ayiwe, zirongeye ziramuganje, ntabwo kabura. Agiye kugurisha se? None se aragurisha amafaranga, azi ibiciro. Do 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 do, ukuntu yegura baro, ukuntu yegura baro. Ahubwo tumuyizane hano dukope. Yeee, sha numva nta siteti none. Ugura n'ugurisha bose bacibwa amande. Ikintu gitangaje ni ukuntu byabereye ku kagari. Oya, iyi ni inkuru. Mwese ku kagari. Umuzunguzayi yasindiye ku kagari. Hari abanyerondo. Hari abanyerondo bahicaye. N'imodoka y'irondo munyura. Imodoka y'irondo imunyuzeho, ntiyagira icyo imutwara. Baheza ngo bazaca abazunguzayi. Ubu bagiye kwirukankana bari kwicururiza imbuto bahetse n'abana. Ubu ngubu nk'uri kwirukankana. Ufite imbuto ahetse Uyu n'umwana. muzunguzayi ubwo ugeraho ko yanasiye. Uyu muzunguzayi wasinze. Mu ruhame si icyaha. Ubu kandi murafata umugore ufite umwana w'amezi 2. Yego. Erega n'uri ufite inkoko buriya n'umuzunguzayi. Ariko aka kagari ubanza ari akana keza. Gitifu. Afite na mverope apfunyika mushaka. Arabapfunyikira se baraguze? Ikiroso arapfunyika. Ni wa mutipe arisimara. Ngaho ndebe, uzagira icyo mumubaza. Wange kumwishyura ngo mu amafaranga. Kiramenetse. Kirongeye kiramenetse se? Cyamenetse, ariko ntabwo kigize cyose, bazavanaho. Umuzunguzayi se birangiye yabuze umugurira? Yari anagipfunyitse sha, cyangwa kumugurira. Ariko uriya mugani, iyi Mana ntibigeze hariya azi ku Ajyanye borozi, arabakurikiye abaguzi. Bishobora kuba biva Tanzania. Iyi video kandi ngiye kuyishyira kuri YouTube. None zo.